Yego. Bizina se sibyo ko ikinyarwanda cyawe ni ikinyarwanda cy'umutsi. Gikamuye neza rwose. Hari uburyo ukivuga mu kumva. Karenzi yagiye mvuga operasiyo ayivuga mu migani. Sinzi hari umuntu wambajije ngo uci imigani myinshi kare. Yabaye kwa nyirakuru. Operasiyo ziba zihishe mu migani. Mu buvanganzo. Ubwo umugani kaba ari akantu gatoya tereka kavugitse cyangwa kanditse ariko gafite ibisobanuro burambuye ubwo ni operasiyo birashya bishyira bishyito umuntu comment hano arimo asoma ngira ngo kuri YouTube Prince witwa ati ukubwira ati nanjye arantekije ninjye kukikubaza mu kanji aravuze ngo Karenzi yemera kugira umugore wa kabiri muhe mushiki wanjye Suzanne, je suis là. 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 Je suis Nana birose atyuka gatokesha rwose. Baba arabazimu cyangwa ari inzozi. Ntago. Aya, Karenzi nago imyemereye imyemera kugira abadamu babiri. Ubwo ni magnifique cyo operation, operation birashya bishyira bishyito. Reka tuyinjiremo. Nari nkumoje ku kintu umwe mu bantu babanye na namenye Patrick.